Haleluya! Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze, wowe uteze amatwi ijambo ry'Imana muri aka kanya. Yesu aguhe umugisha, Yesu akwiyereke, Umwami w'amahoro akurwanire intambara, arwane izo uzi n'izo utazi. Muri ubu buzima, muri iyi si tuyirimo dufashe igihe mu ntambara. Hari intambara rero tuba tuzi ariko hari n'izo tutamenya. Izo zose rero Kristo azikurwanirire. Kristo yongere atange ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Haleluya! Imana ishimwe. Tugiye kumva ijambo ry'Imana, ariko mbere y'uko twumva ijambo ry'Imana tugiye kubanza dusenge. Karibu dusenge mu izina rya Yesu. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje kuri umurengezi mwiza. Tugushimiye uburinzi bwawe bwiza, tugushimiye kugira neza kwawe Mwami. Wakoze kubana natwe, wakoze kuturinda. Hari benshi bavuye mu mubiri, ariko twe turacyahumeka umwuka w'abazima. Ntacyo twatanze n'ineza n'urukundo rwawe Mwami. Haleluya, haleluya. Turabigushimiye ko waturinze. Nyaguhora ku ngoma, tugiye kumva ijambo ryawe, ube hagati muri twe, uduhe kuryumva no kuryumvira, rigire aho ridukura n'aho ritugeza, mu izina rya Yesu. Ikiruta byose Mwami, uzaduhe kubana nawe mu gihugu cyo mu ijuru. Dusabye twizeye mu izina ry'Umwana wawe ukunda Yesu Kristo. Amina. Abantu bafite Bibiliya, tugiye gusoma muri Yeremiya, ni igice cya 31, umurongo wa 3, turagarukira ku murongo wa 4. Karibu dusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riravuze ngo: "Uwiteka yambonekeye kera ati: 'Ni ukuri nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo cyatumye ngukuruza ineza nkakwiyegereza. Nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse, wa mwari wa Isirayeli we. Uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe.'" Haleluya! Imana ishimwe. Haleluya! Ngo Uwiteka yatubonekeye kera. Nta muntu uri kumva ijambo ry'Imana muri aka kanya utazi neza y'Imana. Kuba ugihumeka byonyine, Imana warayibonye, Imana yarakwiyeretse. Ni ukuri dufite ibimenyetso birenga kimwe, kubera yuko uyu murengezi wacu yaradukunze koko. Ubwo yajyaga ku musaraba w'isoni, ubwo yemeraga kubambwa kugira ngo njye nawe tubone ubugingo buhoraho, nta kindi cyabimuteye, ni urukundo. Ntabwo yari yiteze ko tuzamwitura, kuko yari abizi ko turi abanyantege nke kandi turi abanyabyaha. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo yatubonekeye kera. Haleluya! Ngo yaradukunze, ngo urukundo ruhoraho. Kandi ahari umubyeyi wawe ashobora kugukunda, ariko waba umunyamanyanga, waba umunyengeso mbi, akakwanga, akaguca no mu muryango. Ibyo turabizi, ni ibintu bijya bibaho, abana bakitwara nabi, ababyeyi bakabavuma, bakaba ibivume mu muryango. Ariko Uwiteka we ntabwo ari uko abikora. Ngo yadukunze urukundo ruhoraho, ngo ni nacyo cyatumye adukuruza ineza ye, ngo akatwiyegereza. Haleluya! Kutwiyegereza rero nta kundi, yaduhaye umwana we w'ikinege kugira ngo adupfire tubone ubugingo buhoraho, tuzabane nawe by'iteka ryose. Imana iradukunda, nshuti ya Yesu. Ahari muri aka kanya hari byinshi ubona bikunanije, hari byinshi ubona bikugoye, hari byinshi ubona biri kukugonga, ukumva ucitse intege, ukumva urihebye. Ariko iyi Mana yaradukunze, yemera no gutanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Njye mba numva nta n'urundi rukundo dukeneye. Nibyo koko turi mu isi duhura na byinshi bitubabaza, tukumva dukeneye abantu batwiyegereza, batubwira ko badukunda. Ariko nubwo utababona, Imana yo yagukunze urukundo ruhoraho. Haleluya! Dushimye Imana rero muri aya masaha, twongeye kunezererwa Imana kubera ko yadukunze urukundo ruhoraho. Haleluya, haleluya! Ndakwinginze, ibyo bibazo byose ubona bikugoye, ibyo bintu ubona bikuruhije, ubibwire yuko Imana yagukunze urukundo ruhoraho. Iyi Mana yacu ni ukuri yaradukunze, irongeye irabitwibukije ngo yadukunze urukundo ruhoraho. Natwe mureke tuyiture kuyikunda, tubibwire abantu bose bamenye Imana, tubibwire abantu badakijijwe abo tuzi, cyane cyane abo mu miryango yacu. Ariko kandi nubwo baba ari abaturanyi, nubwo baba ari inshuti, nubwo baba atari abantu tuziranye cyane, tubabwire Imana babone agakiza, ndetse bazabone n'ubugingo buhoraho. Byaba. Bibabaje kuba Imana yaraduhaye Kirisito ngo adupfire tubone ubugingo buhoraho, ariko ukazabura ubugingo buhoraho kubwo kwinangira umutima, kubwo kumva uryohewe n'ibyaha, nyamara igihano cy'icyaha ni urupfu. Rero twebwe tube maso, dukomeze twiringire Imana kugira ngo tuzibonanire n'Imana, tuyishimire turebana amaso ku maso, dushimire Yesu kuko yemeye kujya ku musaraba w'isoni ndetse akagera no mu rupfu kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Haleluya! Ijambo ry'Imana ryavuze ngo nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse wa mwari wa Isirayeli we, ngo uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Nibyo koko muri aka kanya ufite byinshi bikuruhije, ufite ubushomeri, ufite ubukene, urumva wihebye, urumva winangiye umutima, urumva Umwami Imana yaragutaye, ariko ntago ariko bimeze, kuko igufitiye imigambi myiza, ifite imigambi myiza kuri wowe. Ndagira ngo nkwibutse ko mu kubaho kwawe utari impanuka ku Mana, hoya. Imana yarakuremye, ikurema igukunze, ikwishimiye, Imana ibona udasanzwe, ibona uri umukobwa cyangwa uri umusore cyangwa ibona uzaba n'umubyeyi mwiza, iranezerwa, irakurema igushyira ku isi. Ibyo rero uri gucamo biri kukwumvisha yuko Imana yagutaye, yagutereranye, ndagira ngo ubibwire yuko Imana ibirusha amaboko, kuko Imana irakubwiye ngo izongera kukubaka kandi uzaba wubakitse, ngo kandi nawe uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Ubwo se urumva ari iki Imana itakubwiye? Urumva koko Imana itagufiteho umugambi mwiza, nshuti ya Yesu? Imana iragukunda kandi Imana ikwitayeho. Ndagira ngo tubwire ibibazo byose, ibiturwanya byose muri ubu buzima, yuko Imana idukunda, yuko Imana ibirusha amaboko. Nimba ari ikigeragezo urimo, shitani akakongorera ngo Imana yaragutereranye, ndakwinginze yatura aya magambo, uyabwire ngo Imana irankunda, njye ntago ndi impanuka mu mugambi w'Imana. Imana yandemye inkunze. Ibi ngibi uri kubona ni iby'igihe gito, imiruho ndi gucamo muri aka kanya ni iy'igihe gito, uburwayi uri kubona ni ubw'igihe gitoya, kuko Kirisito yaradupfiriye tubona ubugingo buhoraho. Nibyo koko urababaye, nibyo koko urashavuye, nibyo koko ufite ibibazo byinshi, wabuze icyo wihera abana cyangwa se wabuze n'abana, ariko ndakumenyesha yuko Kirisito ajya atanga abana, ndakumenyesha yuko Kirisito ajya amara ababyeyi intimba n'umubabaro, ndakumenyesha ko Kirisito ajya amara inzara abashonje. Ndakwinginze, icyo dusabwa ni ukumwizera, tukamwemerera, tukamwimika mu mitima yacu nk'umwami w'abami, tukamwimika mu mutima yacu nk'umwami wacu, ubundi nawe agakora akazi. Haleluya! Ndakwinginze nshuti ya Yesu, twongere tugirire umwami wacu icyizere, twongere tugirire Imana yacu icyizere, natwe tuzabona ingororano. Hahirwa nubwo wabona bikurangiranye, nubwo wabona bikuyobeye, hahirwa abantu baguma mu masezerano, hahirwa abantu bakomeza bakizera Imana nubwo baba bari mu bibazo. Ibyo twarabibonye kuri Yobu. Yobu yageze aho abana bamushiraho, amatungo amushiraho, ibye byose bimushiraho, ariko arakomeza yiringira Imana ye, aguma ku mwami we, kandi nyuma y'ibyo byose yahombye, amahirwe ya kabiri yaje arusha aya mbere agaciro. Haleluya! Yobu yarakomeje yiringira Imana, Yobu aguma ku Mana ye. Ndabizi ushobora kuba uri kunyura mu bintu bikuruhije, mu bintu bigukomereye, ariko se nshuti, wari wagera aha Yobu? Mbabarira wisuzume, urebe ibintu Yobu yanyuzemo, urebe amakuba yahuye nayo, ariko ndakwinginze nubwo nawe ubabaye, ni ukuri urababaye kandi uranagowe pe, ariko na Yobu yabinyuzemo kandi abivamo nta mugayo umuriho. Imana irongera imuha amahirwe ya kabiri, Yobu abona abana beza, Yobu abona amatungo arusha aya mbere ubwiza, Yobu Imana imukubira inshuro nyinshi. Ndakwinginze kugira ngo nawe uhagarare mu kigeragezo kigabo, ube intwari rwose mu ntambara uri kunyuramo, uzabona ingororano. Kandi ndakwibutsa yuko Imana iyo ikugarutseho biba byiza kurusha ibya mbere. Nibyo koko waracuruje urahomba, nibyo koko wagiye mu kazi abantu barakurwanya barakwirukana, ariko ndagira ngo nkubwire yuko akazi gatanzwe n'Imana, amahirwe ya kabiri niyo ndi kukubwira, Imana ijya iyagira meza kuruta aya mbere. Rero ndakwinginze kugira ngo twongere twizere Imana, kugira ngo twongere twiringire umwami w'abami, kugira ngo atugirire neza, kugira ngo aduhe ibyiza kuruta ibya mbere. Kuko Imana yabitubwiye, Imana yavuganye natwe ngo izongera kutwubaka kandi tuzaba twubakitse. Haleluya! Ngo tuzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Ngewe nanezerewe rero, ni ukuri iyi Mana ni Imana itagira inzika, ariko ni Imana izirikana. Haleluya! Imana yaratuzirikanye, Imana iba ireba ibyo turi gucamo, Imana ikumva ihize umuhigo, ikabivuga ubwayo ngo nzongera kukubaka kandi uzaba wubakitse, ngo kandi nawe uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Dushimye Imana rero kuko yatuzirikanye, kandi dushimye Imana yuko ivuganye natwe amagambo meza yuzuye urukundo. Ndakwinginze kugira ngo twemerere Imana, tuyizere, tuyimike mu mitima yacu kugira ngo izongere kutwubaka natwe tuzabe twubakitse. Ndagushimiye rero wowe wari uteze amatwi ino videwo, ngusaba gukora subscribe kugira ngo twamamaze ijambo ry'Imana, unakore share kugira ngo igere no ku bandi. Imana iraguha umugisha.